Abantu bize segonderi, cyane cyane internat, muzi ijambo gakweto icyo risobanuye, muhita munyumva neza cyane ntagiye no kwibaraguza. Ukuntu mwaryamaga nijoro mukumva ngo hari ibintu biri kugendagenda muri dortoir, cyangwa se ngo umwana umwe arasohotse agiye kuri toilette, hari ibyo bahuye. Reba iyi filime, mva amagambo hakuno, jambo ku rindi, gake gake. The legends of people Ngo hari ibigwi by'abantu born with the gift of making music bavukanye impano yo gukora so umuziki true it can pierce the veil between life and death. Umuziki ushobora guhinguranya ukava mu bazima, ukarinda ugenda ukagera mu bapfuye. To hakuno, mumve amagambo. Bazi gakweto, muzi icyo ari cyo. Abize ama internat muzi ngo gakweto ni ibiki. Ndabizi tuba turi kugendana gatanu kuri gatanu, muba munyumva. Hakuno to, iyi filime ni iya 2026. Hakuno abafatwa ku ngufu barafatwa, abarira bararira, abahunga barahunga, n'abasenga barasenga. Rebe, abantu benshi cyane, abantu nka 400 bose bagarutse muri iyi filime, kandi buri muntu afite role ye bwite. Reba filime witonze, basubiranamo, barasubiranamo, abapfa barapfa tu. Sinzi, reba filime witonze. Bahise ngo iki? Gakweto.